emotions. And they see you're my light killer. Like I get the options. Abana bimeze bite? Ibintu ni neza? Muvuye ku ishuri? Salama nawe. Wewe witwa nde? Jozo Pacific wiga mu kangahe? Wa gatanu. Wewe witwa nde? Gisa best. Wewe witwa nde? Niyo gisubizo Antoine. Wowe? Tumukunde Bedfist. Tumukunde Hemedfist. Akakanya muri live ku Cyogajuru TV. Cyogajuru TV murakize? Ntago mujya mu cyumba? Ni bwoga. turacyumva yuko natwe tuzi. Ntago mukize. Okay, muvuye ku ishuri muri exam. Aka kanya rero turi muri gahunda nziza yo kugenda dutembera u Rwanda ndetse tugenda dutembereza n'abanyarwanda ahantu hagiye hatandukanye, sibyo? Ariko aka kanya dufite ibintu byiza cyane. Turi gushaka kureba abana bafite impano ndetse n'abantu bagiye batandukanye bafite impano zigiye zitandukanye ariko batari babona ahantu bazaprikira cyangwa se babone uburyo bazigaragariza abanyarwanda. Muri mwebwe ni ufite impano kabisa ifatika. Wowe ufite impano Gukina umupira. Ufite impano yo gukina umupira, ukina kuri kangahe? Ku 9. Ukina ku 9, uri umwata gukomeye cyane. Umaze gutsinda ibitego bingahe kuva watangira football? 9,000. Umaze gutsinda ibitego 9,000. Ngiye guhereza amahirwe abantu babiri bashobora kwiyamina mu kuririmba kabisa ku buryo bashobora kuririmba 100%. Ngwino hano wewe banze uririmba. Ukunda wewe muhanzi first? Element se no muhanzi. Ariko no muhanzi ndabyemera. Kuko hari ndimba yeruka gushyira hanze, sibyo? Undi muhanzi ukunda ninde? Ni Bruce Melody. Ngo turirimbira indimbi mwa Bruce Melody kabisa uzi neza. Kwagiye. Nagari cyane. Ngo ririmba nyine. Iyo narinzi ni ya LA ni Kasha. Ni LA ya Kasha, ni Kasha. Ngo yikore ntari biririmba. You know, Mbega get confessions. Confession I vibe killer. No caution I emotions. And they see you're my light killer. Like I get the options. Lazily only one night. Let's see how to your night bring. Me I don't like tattoo. Light for you I can put. Bokunga now every fit is so cool pay. I love Gucci babe. And I have one question. What can I do to heal me out forever? Dig the only same together. Écoute ma que je t'aime, je suis attaché. C'est confirmé, baby, one est caché. Na hawe wibuzengenza wamani. Oh my baby, tell me. Cause only you make you fall in love. Okay, murumva neza ko uyu mwana arimo neza cyane. Hajya witwa nde? Gisa best. Okay, byiza cyane. Undi mwana wiyamina ninde? Undi mwana wiyamina ninde? Mukuririmba. Kuririmba sha ntabwo niyameneye. Okay, katwegera no musore wandi twababwiraga hano imbere ko tubanje guhura n'abanyeshuri n'abari mu bafite impano zigiye zitandukanye, abakina football, abaririmba, football muremera cyane. Courage, reka dukomeze tugende twegere n'uriya musore wacu turebe se ese wa ashoboye iki. He, wewe ntuveho ku Cyogajuru TV gusa ibyiza biri imbere. Reka twegere uriya musore twumve. Amahoro y'Imana nabane nawe ku iki Cyogajuru TV ni shemuve uw'Imana, the boy of mother and father, I believe in God and Jesus. Uyu munsi hey, no guturitsa no gushwanya gusa ibintu byose birabawane. Murabizi neza ko gahunda yo kubatembereza u Rwanda ahantu hagiye hatandukanye, ariko uyu munsi ushobora kwibaza ngo turi he? Turi mu mujyi wa Kigali rwagati. Murabibona ko hano turi kuri stade Inyamirambo ndani. Uyu munsi noneho tufite topic nziza cyane ivuga ikora icyaha cyangwa se ivuga icyaha. Murabizi ko hari amagambo yakoreshwaga kera cyangwa se amwe n'amwe akoreshwa mu biturage, ariko ubu ngubu abana bo mu mujyi bakaba batayazi cyangwa se abantu bamwe na bamwe mu mujyi bakaba batayazi. Ayo ngano nibyo tugiye kwibandaho uyu munsi. Ugiye gusobanukirwa amwe mu magambo wibaza se aya magambo ni bwoko ki? Ko nyumva mu cyaro nk'abanyumva barakoreshaga kera ni bwoko ki? Reka tugende twegera abantu bagiye batandukanye, tugende tubabaza badusobanurira kuri ayo magambo. Wowe gahunda ni ku Cyogajuru TV. Kora subscribe, ibindi byiza byose biri imbere. Reka tugende tubaza abana bagiye batandukanye. Reka tubaze uno musaza utwegereye hano imbere twumve ikintu atubwira.
Yes, wakona impano zo hano turazibafite byatari byose biri kubera inyamirambo nyamujose ndani twabwiye ko turi kugenda tureba impano zigiye zitandukanye noneho duhuye n'umusore hano ukora ibintu bidasanzwe kabisa wowe ntukuraho urushinge gusa reka tangiye twibwira atubwire se bino bintu abikora ate gahunda ni ku Cyogajuru TV umusore bimeze bite ibintu ndi power Ewana mbona ufite imyuka yatari byakenewe Ewana kuraje kabisa tangira rero wibwira abakunzi b'Icyogajuru TV ndetse ubabwire uri mu ntoki ese ibintu wabitangiye ryari nitwa Imana Patrick ibintu ndumva mbikunze cyane negera abishoboye bakabimfashamo ibi byose ntabyo nari nzi kubwo umuhate mfite numva nakora nkagera kure yes Patrick ibi bintu niki cyakuteye courage yo kubijyamo ese ninde muntu ufatira icyitegererezo kugira ngo ujye mu ibintu sinavuga ko hari umuntu ufatira icyitegererezo gusa nje nisanze mbiri mu bikunze numva bindimo kabisa uri umunyeshuri ntabwo nashoboye gukomeza kwiga ntabwo ashoboye gukomeza kwiga kubwo impamvu runaka Patrick urashoboye aka kanyu live ku Cyogajuru TV Cyogajuru TV rwose dufite gahunda nziza cyane kugenda tumenyekanisha impano z'abantu bagiye batandukanye ariko sibyo kugira ngo none abantu bakubone bavuga ati umuntu none ni fresh ongera dukubitiraga paka mwe konyene emeza abantu hanga kuri tapi dukora akantu gato cyane wereka abantu icyuzi ndetse n'icyo ushoboye twagiye shyiramo umuziki kabisa wereka abantu twebwe gahunda we nuko twika kabisa ntukuraho urushinge ku Cyogajuru TV tubagufitiye ibyiza byinshi cyane reka murebe Patrick umusore ukora ibintu bitangaje birenze twemeye tuva hehe tuza kumureba Patrick gahunda none nuko pomora tukashwanya gusa nta bintu byinshi cyane Patrick ukenera umuziki wadanje kugira ngo bikubite kabisa shyiramo umuziki zamura wowe umuziki ntarebo mure Patrick umusore w'Imana ikomeye cyane Patrick wonderful Mana nyagasani Niko Mana yanjye ibi bishoboka bite ntaho tutazabagira nimwirebere iyo mpano yigendera anga icyo bita equilibre basuhuze bapepeye Jesus Ebana Patrick merci beaucoup ese Patrick ikibazo nakibaza gito iyo ukora bino bintu bumva utavunika kuko nakubwiye ko ari ibindi mo mbere ni ibintu bikurimo n'impano yes urashaka gukuza impano yawe kabisa cyane urumva ushaka kubigeza nkaye kuri rwego umva muri Africa East Africa hose reka dukomeze cya kiganiro cyacu turi kugenda tuganira n'abantu bagiye batandukanye bagenda batubwira sibyo ese bimeze bite hari amagambo menshi cyane yakoreshejwe kera cyangwa se akoreshwa mu cyaro ariko yatabasha gukoreshwa mu mujyi ahantu hagiye hatandukanye turi kugenda twegera abantu mwabonye ko twagiye twegera abantu babaye nk'abakuze
bagenda badusobanurira baduha ubwino bugiye butandukanye kwa ayo magambo, ariko ni byiza ko twegera n'abantu bakiri abajene cyangwa se abasirimu bagatubwira uko babyumva. Reka tuganirize uno mukobwa rwose tubona ngaha. Bimeze bite sister? Murabona ko we rwose amakuru ahagije abifiteho, ariko reka tuganirize uno mupapa. Papa bimeze bite? Rwose murabona ko ibintu bikomeye hano, ibintu ntago byoroshye. Bamwe bagenda batubwira ati ntago tubizi, abandi batubwira ati ibyo bintu byanyu ubundi ni ibiki, ariko tuba tugamije kugira ngo mugire ikintu mumenya. Wa mwana uri mu mujyi abashe gusobanukirwa ese bimeze bite. Reka tuganirize uno mu meri rwose tubona wambaye ekoteri. Meri reka tukuganirizeho gato, hari icyo bitwaye. Reka tukuganirizeho gato meri. Ariko se abantu kuki batinya kamera? Reka twiganirize no mu mama bimeze bite. Uranyishyura ari. Reka tukuganirize we nta kibazo mama. Ariko nawe ubwawe n'umwana wawe cyangwa se murumuna wawe ashobora kubigiramo inyungu zigiye zitandukanye. Nje nitwa Uwimana Jemuve, ndi umunyamakuru ku Cyogajuru TV. Aka kanya uri live ku Cyogajuru TV. Tangira rero wibwira abakunzi b'Cyogajuru TV. Si byose? Babwira amazina yawe, ibintu nk'ibyo muri rusange. Witwa nde? Nitwa Uwizeyimana Josephine. Witwa Uwizeyimana Josephine. Utuye muri izi quartier? Yego. Utuye muri izi quartier. Uri umumama? Ndi umumama. Ufite abana bangahe? Mfite umwana umwe. Akazi ukora rwose urabona bigenda neza? Ndagerageza. Uragerageza? Mibereho nta kibazo? No kugerageza. No kugenda umuntu agerageza? Ariko se ko biba bigaragara ko abantu binanga batinya kamera kandi bigaragara nka hari mu mujyi. Abo bantu ubundi wababwira iki wowe ubwawe? Nawe utinya kamera se? Oya, ntago ari cyane. Ntago ari cyane. Utinya ko wenda umugabo waramutse abonye watanze ikiganiro byakugiraho ingaruka? Yabikomeza? Ntago ari cyane. Ntago yabikomeza. Reka rero turi kugenda tuganira ku bintu bigiye bitandukanye. Nagashije gato twifitiye. Urabizi ko hari amagambo yakoreshejwe kera, sibyo? Cyangwa se andi akabakoreshwa ubu ngubu ariko akoreshwa mu bice by'ibyaro, sibyo? Ukumva umwana baramubwiye ati nyoko baramusenze. Iyo bavuze gusenda wumva iki? Baba bishatse gusobanura iki? Oya ntago mbizi ibyo ngibyo. Ntago bizi. Ibyo bimenya abantu bakuru. Bimenya abantu bakuru. Ariko ntago ari ngombwa nanjye kukubaza ngo ufite imyaka ingahe kandi ntago ari ngombwa ko wivuga, sibyo? Ariko se iyo bavuze nko gukazanura wumva iki? Ntago wabyumvishijeho na gake yase base? Oya. Ntago wabyumvishijeho na gake? Ntabyo nzi. Ntabyo se? Nta nubwo wigeze ubyiga mu mashuri? Oya. Bakunzi b'Cyogajuru TV rero mureke tugende tuganiriza n'abandi bantu, ariko ndabona imvura ikirere kibaye nkaho gihindutse. Mureke tube ducugikiye hano ikiganiro cyacu cyo nakagaruka uzabasha gusobanukirwa aya magambo. Ese iyo bavuze gusenda wumva iki? Iyo bavuze gukazanura wumva iki? Aya magambo yose uzagenda uyasobanukirwa mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. We kora subscribe, ukoreshe yanditse unatere comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye birushaho kugeraho kugiye. Amahoro y'Imana nabane nawe. Wari kumwe na Jemuve Uwimana, the boy of mother and father. I believe in God and Jesus. Thank you so much.